Yesu ashimwe waramutse neza uyu n'umunsi wanjye uyu n'umunsi wawe ukubera umunsi mwiza nongere ngushimire akanyumara mu ijambo ry'Imana ikindi nongere gusaba ujye ubikangurira n'abandi ijambo ry'Imana ni umuti ijambo ry'Imana ni ibyo kurya ijambo ry'Imana riraduhembura riradukomeza umuntu wese ufite ijambo yabikiye mu mutima we n'ukuri ntapfa kugwagwana gutembatemba agira imbaraga zimukomeza mu imbere kandi niho tumenyera iby'Imana ikunda niho tumenyera iby'Imana yanga niho tumenyera iby'Imana ishima ijambo riradukuza uzajye uryitaho turimo turasoma mu gitabo cy'Ubuhanuzi cya Daniyeli tugeze ku gice cyaho cya kane ngo njyewe Nebukadinezari nari ngwiriye neza mu nzu yanjye ya kambere nezerewe ndota inzozi ziteye ubwoba ibyo nibwiriye ku gisasiro nibyo neretswe bimpagarika umutima bituma ntegeka ko banzanira abanyabwenge b'i Babuloni bose kugira ngo bansobanurire ibyo neretswe abakonikoni n'abapfumu n'abakarudaya n'abacunyi baraza barotorera izo nzozi ariko bananirwa kuzisobanura ariko hanyuma Daniyeli wahimbwe Belutashazari mwitiriye imana yanjye wababwagamo n'umwuka w'imana zera araza murotorera izo nzozi yewe Belutashazari mutware w'abakonikoni nzi ko umwuka w'imana zera aba muri wowe kandi ko nta bihishwe unanirwa guhishura cyo mbwira ibyo neretswe mu nzozi na rose kandi nuko bisobanurwa izi nzozi zaba bami cyangwa n'amayerekwa y'aba bami yongera kunyereka neza ijambo riba mu migani igice cya 21 rivuga ku mitima y'abami mu kiganza cy'imana abantu bakomeye ku isi bakomejwe n'imana kandi imana ntiyabura ukwivugana nabo imana ifite ibitekerezo by'abantu bose mu kiganza cyayo niyo mpamvu yemwe abari muri Kristo Yesu dukwiriye gutekana no kumenya Imana tugendana nayo tekereza Imana isanga Nebukadinezari mu bwami bwe mu nzu ye ya kambere wa mugani cyangwa inzu ye parerwa yari ariko Imana ikamuvugisha ikamushyiramo ibyo ishaka kumubwira nta kintu kimwe Imana yananirwa gukora ngo ibyo neretswe ndi ku gisasiro nibyo ibyo nagiye kubona mbona ahangana none inzozi yera zibukaga nagiye kubona mbona igiti kiri mu isi hagati uburebure bwacyo bwari bukabije icyo giti kirakura kirakomera ubushorishori bwacyo bugera ku ijuru kitegera abo ku mpera y'isi yose ibabi byacyo byari byiza cyane gihunze imbuto nyinshi kandi muri cyo harimo ibyo kurya bihaza abantu bose inyamaswa zo mu ishyamba zahundagaraga mu gicucu cyacyo ibisiga byo mu kirere byabaga mu mashami ya kandi byari bifite umubiri byose byatungwaga nacyo ibyo neretswe ndi ku gisasiro ngibi nabonye uwera wagizwe umurinzi umanuka ava mu ijuru uwera wagizwe umurinzi cyangwa marayika niko washushanya ararangurura ati sindi icyo giti ugikokoreho amashami ugihungureho ibibabi unyanyagize imbuto zacyo kugira ngo inyamaswa zikive munsi kandi n'ibisiga bive mu mashami yacyo ariko igishyitsi n'imizi byacyo ubihambirize ibyuma n'imiringa ubirekere mu gitaka mu bwatsi bwo mu gasozi kugira ngo kijye gitondwaho n'ikime kiva mu ijuru kandi kirishane n'inyamaswa ubwatsi bwo ku gasozi maze umutima wacyo we kugumya kuba nk'uw'umuntu ahubwo gihabwa umutima nk'uw'inyamaswa kimere gityo ibihe birindwi iki gihano cyategetswe n'abarinzi gihamwa n'ijambo ry'abera kugira ngo abakiriho bamenye ko isumba byose ariyo itegeka ubwami bw'abantu kandi ko ibugabira uwishaka ikimikamo uworoheje nyuma ya bose izo nzozi ni umwami Nebukadinezari wa Zirose nuko Belutashazari cyo zinsobanurire ubwo abanyabwenge bose bo mu gihugu cyanjye badashoboye kuzinsobanurira ariko wowe urabibasha kuko umwuka w'Imana zera ukurimo Daniyeli yari afite ubuhamya kuri aba bambi bose agiye kumusobanurira kuva ku murongo wa 16 nuko Daniyeli wahimbwe Belutashazari amara akanya yumiwe ahago ari ku mutima n'ibyo atekereje umwami arongera amubwira ati yewe Belutashazari izo nzozi no gusobanura kwazo bye kuguhagarika ku mutima Belutashazari aramusubiza ati nyagasani izo nzozi zirakaba kubanzi bawe kandi gusobanurwa kwazo kurabakaba kubabisha bawe Daniyeli yubahaga aba bami nubwo yabarushaga Imana ngo nuko icyo giti wabonye gikura kigakomera ubushorishori bwacyo bukagera ku ijuru kikitegera abo ku mpera y'isi yose kandi babi byacyo byari byiza kikaba cyari gihunze imbuto nyinshi muri cyo hakaba hari harimo ibyo kurya bihaza abantu bose kandi inyamaswa zo mu ishyamba zikaba munsi yacyo ibisiga byo mu kirere bikaba ku mashami yacyo icyo giti ni wowe nyagasani warakuze urakomera gukomera kwawe kurakura kugera ku ijuru n'ubutware bwawe bugera ku mpera y'isi kandi nk'uko umwami yabonye uwera wagizwe umurinzi amanuka ava mu ijuru akavuga ngo tsinda icyo gitu kimareho ariko igishyitsi n'imizi byacyo ubihambirize icyuma n'umuringa ubirekere mu gitaka mu bwatsi bwo ku gasozi kugira ngo kijye gitondwaho n'ikime kiva mu ijuru kandi kirishane n'inyamaswa zo mu ishyamba kugeza aho ibihe birindwi bizashirira nuko nguko gusobanurwa kwabyo nyagasani umenye ko ari itegeko ry'isumba
byose rigeze ku mwami databuja ngo uzirukanwa mu bantu ubane n'inyamaswa zo mu ishyamba uzarisha nk'inka uzatondwaho n'ikime kiva mu ijuru uzamara ibihe birindwi cyangwa imyaka irindwi umeze utyo kugeza aho uzamenyera ko isumba byose ari itegeka ubwami bw'abami ikabugabira uwo ishaka wese kandi nk'uko bategetse ko igishyitsi n'imizi by'icyo giti bigumaho niko ubwami bwawe buzakomeza kuba ubwawe umaze kumenya ko ijuru ari ryo ritegeka nicyo gituma ngusaba nyagasani ngo wemere inama nkugira kuzaho ibyaha byawe gukiranuka kandi bicumuro byawe ubikuzeho kugirira abakene impuhwe aharaho uzungukirwa amahoro Daniyeli asiga mugiriye inama yuko akwiriye kwitwara ibice bikurikiraho bitwereka ko Nebukadinezari inama ntacyo yayikozeho ngo nuko ibyo byose bisohora ku mwami Nebukadinezari hashize amezi 12 umwami yari Babuloni arambagira mu rugo ibwami aravuga ati ngiyi Babuloni hakomeye niyo bakiye ngo habe umurwa wanjye nturaho nkubakishije imbaraga z'amaboko yanjye ngo aheshe ubwami bwanjye icyubahiro umwami atararangiza ayo magambo haza ijwi rivuye mu ijuru riti yewe mwami Nebukadinezari ni wowe ubwirwa ubwami bwawe ubukuwemo bazakwirukana bagukure mu bantu ubane n'inyamaswa zo mu ishyamba kugeza uzamenyera kwisumba byose ari itegeka ubwami bw'abantu kandi ko ibwimikamo uwo ishaka nuko uwo mwanya iryo jambo risohora kuri Nebukadinezari yirukanwa mu bantu akajya arisha nk'inka umubiri we utondwaho n'ikime kiva mu ijuru kugeza aho umusatsi we wabereye urushoke nka moya yikizu inzara zizinduka nk'izibisiga myane magambo ahinduka nk'inyamaswa kintu gitangaje nuko Imana yerera muburiye ko akomeye ahambaye ariko akwiriye kwibuka iyamukomeje ko ari Imana ariko ntigeze abyibuka iyi nteruro yo ku murongo wa 27 itwereka neza ubwibone bwari bukomeye bwari mu mutima wa Nebukadinezari umwitozo wo guca bugufi n'umwitozo dukwiye gusaba iteka ntago byoroshye kugira umutima uciye bugufi kandi umuntu afite success umuntu afite success umuntu yakora ibintu bigacamo buryo ibintu dukora ntibicemo bijya biducisha bugufi ibintu bitaduhiriye hari ukuntu biducisha bugufi ariko ibintu byaciyemo nk'uko avuga ngiyi Babuloni niyubaki n'amaboko yanjye n'ubwenge bwanjye n'imbaraga zanjye ngo kandi Babuloni yari nziza bihebuje mutima we wishyira hejuru ijwi riramanuka ku kanya rimubwira ko agiye kuzajya kurisha nk'inyamaswa Imana itugirire ubuntu Imana iteka izahora isiga amahirwe imbere yacu yo kwihana cyangwa se yo kwikosora cyaduha tukumvira bitaraba ngombwa ko amaboko y'Imana ubwayo ariyo atumanura ngo hanyuma y'iyo minsi ngewe Nebukadinezari cyakora isomo yaje kurimenya ngo hanyuma y'iyo minsi ngewe Nebukadinezari nuburira amaso yanjye mu ijuru ngarura kenge mpera ko nshima isumba byose ndayambaza nubaha ihoraho iteka ryose kuko ubwami bwayo ari bwo bwami butazashira kandi ingoma yayo izahoraho uko ibihe bihaye ibindi ariko abo mu isi yose ni nk'ubusa imbere yayo ikora uko ishaka mu ngabo zo mu ijuru no mu bantu bo mu isi kandi nta wubasha kuyikoma mu nkokora cyangwa kuyibaza ati uragira ibiki icyo gihe nsubizwamo ubwenge ubwiza burabagirana nahoranye mu ngarukamo butuma ubwami bwanjye bugira icyubahiro maze abajyanama banjye n'abatware banjye baza kunshaka mpera ko nkomezwa mu bwami bwanjye ndetse nongerwa icyubahiro cyinshi nuko none ngewe Nebukadinezari ndashimisha umwami wo mu ijuru ndamusingiza ndamwubaha kuko imirimo ye yose ari iy'ukuri kandi inzira ze ari zigororotse ariko abibone abasha kubacisha bugufi nabonye ikintu kijya gituma Imana imanuka yihuta ni ukuza kunyuranya n'ubwibone bw'umuntu bwari butumye umuntu yigira nk'Imana byarabaye ahangaha kuri Nebukadinezari byarabaye kuri Herode igihe yicara akavuga disikuru akavuga ati none si umuntu n'Imana Imana itugirira ubuntu uwo mwitozo wo guca bugufi tuhorane mu mitima yacu igihe agatekerezo kazamutse ko kumbwira ngo ariko umuntu uhatara ariko umuntu w'umunyabwenge ariko uburyo urabishoboye kuko ako gatekerezo gakomanga mu mitima y'abantu bose ariko rikazamuka reka tujye twirukwirwa kukabwira ngo byose mbikesha Imana Imana iguhe umugisha Imana ikugire neza urakoze kuba mu ijambo ry'Imana.